aho ni wibeshye ko hano ari muri animation Simon Kuzan. Casino Munaka Chakazavana Mugiziko. Then we come Zanity. But Zarejaw.
baje muri ibintu utabishoboye kabisa. Iyo rero ryakunaniye umuntu ubyibushye nkawe ntabwo nanishobora. Ntabwo rishobora se waje kuzaba kazuta kaza. Itahire, itahire. Dore muri saa sita itahire. Uzajye gukora akazi ko mu rugo niko gushobora. Ubuse iyo rero kunani endakiba. Genda, ndira mu kazi genda. Uzajye gukora akazi ko mu rugo niko gushobora. Genda, genda. Wese wowe washi kumara kigendere rwose. Igendere. Akakabuye niko kakunaniye koko. The Jamari Mirimu, even on your good chat, Rauch and Tunga Data, her son. Oh, could young Mimitungo Gungan is all bitter bassum gumitish on Yogu to the Handivana, who killed Gawicha and Hong Kong and Chukun. Ninja would tell him Yangarios. Why dear Kugirmuka Waka with his Shoro? Changuka Guchos and Mushi to it, half it and Matasio. Changuka Zajuseka, Abaga Wakinja and Museka Neza. Then Dindai Gushinichira, why is no agent? Mamma come from Kisuk. Biraza gusubirwamo niba udashaka kumpereza amafaranga ngo ngiye ncuruze nge nawe turahangana ibyose ni bya data mvi imbere uri kunukira ibyo bipondo genda genda so ngiye guteje imyangano wagiye kubwira ndahiro ko ariwe guteje imyangano. Ese ko ndakaribona amaherezo azaba yayo urangije kuruka eh winere se semi erega mu mugomba kubyakira ibyabaye byarabaye kantacho nahindura nakubwira ngo kino cyano kijyane kwa mushiki wandahiro warangiza ukiyangira se ndahiro yahita aboneka ukijyanyeyo erega mama ndahiro abaye hari yabari garagaje kera kuko ndahiro rankunda ntiyaba hatamfite ikindi kandi ntago yakwishimira ko watabona umwana we ntago usi iby'abahungu abahungu iyo yamaze kukurunguruka akaba yamaze kushaka icyo yagushakagaho ahita guhita ahita yigendera uri kunyumva none ngo ndahiraza azaza ryarise ubuse yaciye kingana gute eh ngo sasa reka nkubwire no kuri kwimana wuzumirwa umva uzubirwa mu buzima bwawe ndabiza hari hose ari kuntekereza kandi ufite ikizere kazagaruka tukabana urabizi urabizi bimbere utatuma bimbere bimbere Tasiya makuru. Yes, ashimwe. Iminsi myinshi. Ego, usigaye wambara nk'abahanzi. Ntago ari kwambara nk'abahanzi ni gutya hanze bambara. Hajye nguri millionaire. Ubu niko basigaye banyita. Tugende rero rya kunsura ndambiye kugura fanta mfite n'abandi bashyitsi. Sha nta kugusura. Ndi kwihuta ndi kujya hano haruguru mu nchezo kwa Kanyana. Ahubwo se nene nakubwiye ko yanyanze. Yo, yarakwanze. Kanyana yaranyanze disi. Hore. Shana ukuntu namutegereje nacyagiye tukigana na nubu. Iga Kanyana kunda ndahiro. Inde ndahiro? Kanyana kunda ndahiro yaramwonsa maraso no mu magufaye. No mu misokoro habamo ndahiro. Asinzira cyakitwa. Ndahiro. Shana kunda nyine reka mbyihanganire nta kundi. Nyine Imana izakwihera undi mukobwa mwiza ugukunda. Ariko Kanyana nuwo ndahiro. Mwanda hiro mwihorere ngaruka ngenda tsanga bacha reka nkureke buri ya turi kumwe nta kibazo sawa sawa buri ya turi kumwe Eu quero que ele tire a gente do lugar do parque.
n'ibiki byose. Wari bana hano muri sakuba. Nizere kwambabariye. Urambabariye? Reka rero mubwire. None aha ngaha musaza wawe. Uzi ibintu umukoreye? Araje arambwira ati Kanyana yanze akunze. Ngiye kumuhereza umusore. Natamwemera yabyemera atabyemera. Aramutwara ku ngufu. Nangize ibintu umubwiye. Ndamubwiye nkumva. Ndahiro. Mu mutima wa Kanyana ntabwo yabona. Na rimwe. Nturiya n'uwa Ndahiro. Ntabwo bishoboka. Kandi urabizi nawe ukuntu nigeze kuzana wa mugabo. Eba nahise nzibukwa buriya ntabwo nakongera kuzana ikindi kigabo. Urakoze mama, ndishimye maze ntabwo kuba uburyo nishimye kuba nawe usigamo agaciro. Kumva ko nkunda Ndahiro by'ukuri. Mama, ntimukajya n'impungenge. Erega Ndahiro azaza tubane. Reka rero umusaza wawe ntamukashe. Uhita ubimwemerera, umubwire uti nibyo. Ibyo mama yakubwiye nibyo? Ese ubundi mama, ni gute wambwiye ko kamara atazi ko nkunda Ndahiro? None. Ahubwo uriya mwana yasaze. Sikubiye ntungu. Ese mama inkweto zanjye zari ziri hariya ziri hehe? Umva icara hano, icara hasi. Ngaho. Narize Kanyana ko ibyo nakubwiye atari byo. Kanya. Ibintu mama yambwiye nibyo? Nibyo nyine. Nibyo? Sikuri kunsetsa. Nibyo nyine. Wasubiramo kibintu mama yambwiye ari byo. Ese urwaye ibiki? Biragutunguye se? Ahubwo si cyo numva ni. Akwaje ngo n'ubwa mbere ubyumvise. Nibyo nibyo nibyo. Umva nkubwire Kanya. Urambabaje. Urambabaje. Akuma. Kamara sigamwe ibiki? Muse aka Kanyana nibwo yibagiye ko nkunda Ndahiro. Mureke. Akuba babaye n'amafaranga si gusa. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Twaramutse neza. Ariko banzure bumbwira ikintu cyahindutse mu rurugo. Gute? Ntakuruhije. Kanyana namukosoye. Kanyana umukoreye. Namugukosoreye. Namuturumbuye mu joro rya kajwiga. Imbwa n'ibihunyira bivuga. Namukubise nanamwirukanye namukuye mu rurugo. Ubu Kanyana nta uri hano. Nta uri muri runo rugo. Nono. Mama namwirukanye byemere. Ubu nagasaga kwa no ku muri rugo. Umva nkubwiye. Ukuntu namwirukanye nawe. Nagaruka. Mama uzamwihoresha. Wewe. Mwana reka nkubwire ndishimye impamvu.
urwana rwe nukuri nari maze kurambirwa oya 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 wakoze neza oya nanje nari murambiwe none ukimbwira uko afite nindi wabonye iko nanje nabesha oya nta wabonye ikuntu ibyo nakubwiye byose ari nawe wabikoyemereye si bikwemereye erega nuko byara umwana ukongera ukagira urutyo ukabyara umwana rimwe kabiri gatatu mu rugo rw'iwanyu ubwo se si ukubatesha agaciro birenze huko kaba ari agasuzuguro yaba kwiciye izina nawe ubwawe kandi uzi ko mu mudugudu abantu bose bakungwa ariko rero agenda hari ijambo yambwiye ntibazaho rintera n'ikibazo irihese numvisha avuga ngo ntubonde rusi yamubwiye ko tutavuka nyine urumva n'umujinya yagize hey n'umujinya yari yagize apfa kuvuga nibyo yari byo byose ariko reka da ngiye nje kunegurira amazi muri dore imana ishimwe namubeshye ntago nafashwe imana ishimwe ngirira vuba Narinjana ngo basabe mfashe mu makazi niyo ko ari ako kumisa cyangwa gukora amasuku kazi kunde gusa neza ntuhondara we nta kibazo ntago mpinda ndabona uhetse n'umwana ubwo surafurute narabyaye ubu nagize ikibazo basi niyo mwami imiti nkaba misira nta kibazo bihuje nuko nifite imyenda yo gufura ubwo ngubwo ngo ino yifure ngapfa fani skuriye mukobwa azigufura neza bitabaho nibyo sande jombo yogeje amabase ntatunganyije nimba gusa nabonye asobanutse banza yaranize